Ibihe byiza ndagusuje bana twe kuri Miki Official, amakuru ibiganiro n'ibindi byose bishobora kugira umumaro ndabikugezaho igihe bibaye byose ngombwa. Aka kanya rero tuvugana nagira ngo nkugezeho amakuru wenda wumvishe yumva nk'ibihuha ariko utari wagasobanukirwa neza. Igihari nuko umugabo bita Kabuga Felicien umujejeta faranga umuherwe u Rwanda rwigeze kumenya ndetse n'abandi ariko ntabwo ari kuvuga ko ari we rwamenye gusa, ariko umwe mu bahebwe u Rwanda rwagize akaba yamaze kwitaba Imana. Kwitaba Imana niyo nkuru cyangwa inkuru n'ikindi. Kwitaba Imana ni ibintu bisanzwe ko umuntu wese azacaho cyangwa se azapfa, ariko igihari ni kimwe, apfuye ari muri ibyo bita ngo detention cyangwa se ategereje kuburana ku byaha byakekwagaho bya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 cyangwa se kugira uruhare muri ibyo bikorwa bya jenoside no kwitegura. Umugabo rero aguye mu gihugu cy'Ubuholande aho yararwariye mu bitaro, bikaba byamaze kwemezwa n'urukiko rwasigariyeho inkiko mpuzamahanga ruburanisha imanza z'abakoze jenoside yakorewe abatutsi, rwasigariyeho nyine rwa Arusha. Rero urukiko rero rwatangaje ibyishiramo ry'umwuka ry'uyu mukambwe w'imyaka 93. Imyaka ye ntivugaho kimwe, bamwe bavuga ko iki yavutse 35 abandi 33, ariko igihari tugiye kwibandaho ni ukumenya Kabuga Felicien ni muntu ki. Kabuga Felicien ni umunyarwanda wavutse anakurira Igicumbi, akorera mu bikorwa by'ubushabitsi byo gushaka amafaranga, hanyuma rero biza kumuhira aza muri Kigali aracuruza arubaka, abo mushoramari abo mujejeta amafaranga leta yifuje kuba yakorana nayo. Byarakunze bakorana leta igihe kitari gitoya, biza no kurangira agiye mu mishinga mu Kigali aho yahawe amasoko agiye atandukanye harimo nayo kugura intwaro ndetse n'imihoro yo yakoreshejwe mu gihe cya jenoside nk'uko bitangazwa n'inzego zibifitiye ububasha n'ibimenyetso. Iyo tuvuze gutyo twe nk'abanyamakuru cyangwa se abatangaza ibitekerezo byacu ntago tuba dushinza, ntago tuba twakiza, kuko nta nicyo tugomba kwemeza. Mu gihe cyose umuntu yitabye Imana gutya urukiko rutarabishyiraho umurongo afatwa nk'umwere. Ese afatwa nk'umwere mu maso ya rubanda, afatwa nk'umunyabyaha, ariko mu maso y'ubutabera uyu mugabo twavuga yuko apfuye akiri umwere, keretse niba urukiko ruzakomeza urubanza yaramaze kwitaba Imana. Uyu mugabo rero yakoze ibikorwa bigiye bitandukanye, hari inzu zagiye zimwitirirwa muri Kigali aho bita kwa Kabuga, ndetse niwabo Igicumbi afiteyo inzu y'amateka n'ubu ngubu abantu bajya gusura bakareba uko byari bimeze. Uyu mugabo rero yabaye icyamamare ubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamushyiragaho amafaranga menshi cyane, miliyoni zigera kuri 50 z'idolari n'atari 5 kugira ngo uwamufate bamushyikirize ubutabera mpuzamahanga. Byagiye rero biteza ibibazo twinjiye muri icyo gice aho yabaga mu gihugu cya Kenya nk'uko byakekwaga, hanyuma muri operation Naki yo gufata abajenosideri bari mu mujyi wa Nairobi biza kurangira we abaciye myanya y'intoki yikomereza y'ubuhungiro cyangwa se y'Uburayi, agumya acaracara ku isi. Ubushakashatsi cyangwa se amakuru yatahuwe nuko uyu mugabo yagiye gufatwa afite imyirondoro y'ibihugu bigera kuri 28 yagiye abamo acamo, kandi rwose ku buryo bwemewe n'amategeko y'ibyo bihugu. Birumvikana ko rero aho hose yakoreshaga ifaranga, hanyuma magingo yanga rero akaba yashizemo umwuka. Reka tuvuge ngo Imana imworohereze, uwitabye Imana ntago akurikizwa inabi yo ku isi, ahubwo nubwo yaba ari umugome aravuga ati Imana imworohereze. Ese uyu mugabo abamuzi bamuzi bate? Nta biganiro byinshi, nta ma interview yiwe ushobora gupfa kubona ku buryo bworoshye, kuko we yakoreshaga amafaranga cyane, ariko mu kizwi nuko uyu mugabo ari mu batera nkunga bakuru mu ba nyirango nimero ya 2 kuri Habyarimana, mu batanze amafaranga yo gushinga radio RTLM, radio television libre de Mille yakoreshejwe mu gihe cya jenoside nk'umuzindaro rutwitsi wo gushishikariza abarimo gukora ibikorwa bya jenoside kubikaza cyangwa se kubikora. Ndetse iyi radio yanakoreshejwe mbere ya jenoside ho gatoya
mu kubiba urwango hagati y'abanyarwanda. Birumvikana ko rero kuba yarateye inkunga igikorwa nk'icyo ngicyo ndetse no kuba bivuga ko imihoro yakoreshejwe, usibye ko ku rundi ruhande ariko ku by'imihoro byo abantu bivuga bitandukanye, akavuga ati niba umuntu yari umushoramari yagombaga guhabwa isoko akarikora atitaye ku cyo ibyo bintu bizakora niba atarabizi. Ibyo byose byagomba kuzemezwa n'urukiko niba yarakoze akazi ke nk'umucuruzi cyangwa niba yarabikoze abizi, ariko byonyine no kuba yarateye inkunga radiyo yarazi ikigiye gukora bishobora kuba byagomba kuzamubera agatereranzamba mu nkiko. Reka rero tugumvire yuko amakuru n'ibiganiro bikomeza kugenda bijya mbere. Reka twinjire mu munini wa La Corniche ndetse n'umutoya ndetse n'imipaka yindi yose ihuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yamaze gufungwa bitewe n'icyorezo cya Ebola. Icyorezo cya Ebola rero nk'uko bizwi biragoye yuko ushobora kumara igihe kirekire utarumva ko cyagarutse muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni icyorezo rero gikunze kuhibanda cyane, aho bivugwa yuko cyahageze mu myaka myinshi ishize bizanywe n'uducurama ndetse no kurya inyamaswa zigiye zitandukanye z'ishyamba. Bikavuga ko ariho icyo cyorezo cyahereye kinjira mu mibereho bwite y'abanyekongo. Kirarwanwa mu gihe rimwe kigakira, ikindi kikongera kikagaruka. Iki cyorezo kikaba cyamaze guhitana umukongomani wari wambutse agiye mu gihugu cya Uganda. Ubwo rero bikavuga yuko ingamba z'ubwirinzi ku bihugu byombi zigomba guhita zifatwa kugira ngo kidakwira akarere kose. Ni kuri Miki Official. Hanyuma ndakomeza nkukurikiranire ibigenda bivugwa hirya no hino. Wowe hafi, icyo usabwa ni subscribe, like, share, comment. Asigaye twebwe ni Miki, dukomeze tubane muri gahunda zacu z'ibiganiro bya buri munsi nk'uko twabyiyemeje. Mugire umunsi mwiza. Ciao ciao.